ushobora kunywamo amazi bikaba byakwangiza. Igihe cya mbere rero, kunywa amazi menshi icyarimwe. Hari abantu bumva niba muganga yakubwiye ngo ugomba kunywa amazi menshi, for example akabwira ati uzajya unywa like nka litiro, ubyuka mu gitondo ukumva ko ugomba guhita ufata litiro y'amazi gutyo icyarimwe. No, ntabwo ari gutyo ibintu bikorwa. Yafate niba litiro imwe unywa ku munsi, yafate mu bihe. Mu gitondo urabyutse, fata agakombe gatoya, maybe saa yine urayashaka, fata agakombe gatoya, maybe nimugoroba urayashaka, fata agakombe gutyo paka litiro yuzuye. Ikindi igihe cyo kunywa amazi gishobora kukwangiza, igihe uri kunywa amazi nyine mu gihe utabizi ushobora kukwangiza, ni ukunywa amazi uhagaze. Kunywa amazi uhagaze bituma igogora ritagenda neza, twese turabizi. Akatari n'ibyo no gutuma igogora ritagenda neza, iyo unyweye amazi uhagaze bishobora gutera ikibazo cy'umutima. Hari ahantu nabisomye bishobora gutera ikibazo cy'umutima, ntabwo ari byiza, ntabwo ari byiza. Rero bibaye byiza wabyirinda ukajya ufata igihe ukavuga uti okay, ngiye kunywa amazi ariko ngomba kuyanywa ameze neza. Ugomba kwirinda kunywa amazi uhagaze, kandi ugomba no kwirinda kunywera amazi icyarimwe. Ikindi gihe ugomba kwirinda kunywera amazi ni ukunywa amazi menshi mbere yo kurya. Ariko nanone hano ho ugomba gufata attention, sibyo tuvuge uraza kurya mu masaha 5 ari imbere. Of course ugomba kunywa mbere y'ayo masaha. Ugomba kunywa amazi mbere y'ayo masaha, mbere y'uko agera. Tuvuge niba uri buze kurya saa 6, ushobora kunywa amazi saa 4, nta kibazo. Ariko nabwo ntuyanywa ari menshi kuko ni bibi, ntabwo ari byiza. Kandi rero na nyuma yo kurya ugasigamo igihe, isaha, amasaha 2 gutyo, kugira ngo bitangiza nyine, bidatuma igogora rigorana, bitangiza n'igifu. Ikindi kunywa amazi menshi uri kurya. Hari abantu barya bari kunywa. Iyi mico hari ahantu ujya nyibona, umuntu akarya ari kunywa. Biriya bintu ntabwo ari byiza, for real. Biriya bintu ntabwo ari byiza. Ugomba kugerageza uko ushoboye mu gihe uri kurya, nyine uri kurya. Ntabwo kurya ari ukurya uri kunywa amata, uri kunywesha amata cyangwa amazi cyangwa ji, ibyo kurya. No, ni ukurya, focus on eating. Icyo urya nyine wivanga n'amazi, wivanga n'ibindi bintu. Ikindi gihe kunywa amazi akonje cyane umaze gukora siporo. Kunywa amazi akonje cyane umaze kunywa siporo, ibyo n'umutima wahita uhagarara. Rero biba byiza niba uvuye gukora siporo, okay, manza use nkaho utuje, umubiri wawe utuze. Kandi nanone kuva gukora siporo ugahita ujya koga. Attention, siporo n'amazi ako kanya ntabwo ari ibintu bihura, ubwo no koga ntibihura, no guhita uyanywa si bihura. Rero biba byiza umanje gukora ibyo ukora, then nka nyuma y'isaha uvuye nko muri siporo ukayanywa, cyangwa se ukajya no koga, ariko umubiri wamanje gutuza, wamanje no guhora, kuko nabyo birangiza. Ikindi ni ukunywa amazi udafite inyota. Bishobora kugutera overhydration. Hari dehydration cyangwa underhydration, hari dehydration and overhydration. Rero kunywa amazi nta nyota ufite nanone birangiza, bitera ikibazo, bitera overhydration. Overhydration nyine ugira nk'amazi menshi. Dehydration ni umwuma. Ubwo utarwaye umwuma, opposite yayo mu Kinyarwanda sinzi, ntabwo iri gupfa kuza, ariko bitera overhydration. Ikindi kunywa amazi wanduye intoki. Uvuye guhinga cyangwa se uvuye mu kazi runaka, uravuze uti okay, ni amazi, si ibiryo ugiye gushyira mu kanwa, si iki, wowe ugahita ugenda directly, ugahita ugenda ugafata amazi ukanywa. Bya bintu bitera inzoka, bitera inzoka. Kandi tugomba kugira umuco w'isuku, kuko ubuzima budafite isuku nta n'ubuzima buhari. Kwanza n'ubuzima bufite ico nta buzima buhari. Rero biba byiza ugize ubuzima bufite isuku. Ubwo rero ukajya mbere yo kugira ngo ufate amazi ukamanza gukaraba n'intoki. Ikindi, kunywa amazi menshi ufite ibibazo by'impyiko. Impyiko zikenera amazi nibyo, ariko iyo unyweye menshi amazi, kubera impyiko ziba zitakibasha kuyungurura amazi, bitera iyo amazi ashobora kuba menshi mu mubiri, kuko uri kunywa amazi menshi, impyiko ntabwo ziri kubasha kuyayungurura, then bishobora kugutera ikibazo, harimo no kubyimba ibice bitandukanye by'umubiri. Rero si byiza. Ibyo nabyo ugomba kubyitondera mu gihe ufite impyiko, ukagira ikigero cy'amazi, quantity cyangwa se quantity y'amazi ufata. Ikindi, kunywa amazi menshi mu gihe gito cyane. Take your time, right? Take your time. It's not about race, no.
fata igihe cyawe unywa amazi witonze, wicare utuze unywa amazi. Ibintu byo kwirukanka ntabwo ari byo. Kuko rega burya ikintu kijya mu mubiri ewana tugomba kubyitondera. Ikintu kijya mu mubiri wawe uba ugomba kucyitondera kuko gishobora kukwica cyangwa kikagukiza. Ikindi ugomba kunywa amazi mu gihe cy'uburwayi bumwe cyangwa ubundi. Ushobora kuba ufite uburwayi runaka nk'iyo dehydration ifite, bagomba kugutegeka kunywa amazi menshi. Rero ugomba nyine bwa amazi aba ari nka cure cyangwa se aba ari kire igomba no kugukiza, cyangwa n'ubundi burwayi runaka nyine bukenera. N'impyiko yego zikenera amazi aringaniye ariko atari amazi menshi cyane, ariko nazo zirayakenera. So rero biba byiza umenya igihe cyo kunywa amazi, ukamenya n'uburwayi ufite, niba bagutegeka kunywa amazi cyangwa bitagutegeka kuyanywa, ibintu biba byiza. Rero amazi ni meza ariko igipimo ni ingenzi, right? Amazi ni meza, ni meza cyane, ariko kugira igipimo ugomba gufata ku munsi cyangwa se ku gihe runaka ni byiza kuko bikurinda kwangirika mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Rero unywa amazi ariko